Hari ikintu kirenze mvuganye nawe se, kuba mfite nimero? Ryari? Akira. Yaje. Wanyiyengesheho kuva kare. Muvuganye iki? Kwikorera. Muvuganye iki? Tuvuganye iki se? Wumvishije ko bya bintu bibaye sérieux se? Ntabwo uyica. Ubundi no iri no se wanzanye nkure no oya njya. Aya, oya. Ukaba ari Byanyeneye. Avugana iki? Avugana iki nawe? Alex, amazina. Avugana iki? Mwavuyeho mwareze mwana, wabona ubundi umuntu Aretse ansigira Abakobwa nimero mani ko beza. namusigayeho ngo aze kumbaza. Ibyo ni byo Mabega. Noneho story ku ishuri, ahantu hose twabanaga twanakubita ibintu by'ibituru, urabizi. Yo. Abantu Umva. bose bashakaga kubana nanjye. Kubera ukuntu wakubitaga. Nakubitaga igituri nkifata ngo umva umwana. Noneho njyewe nabyibangiraga, nashiragamo hari n'ikivoka cya giti. Yesu, wakwanjura umucuyi. Nanjye nakubise umwana ngira ngo Noneho wanje ibi urameneka. Hari ibindi bintu rero, bya bindi byo gukina mukajya mukubitana gutya. Biriya byo gukwepa kwepana. Ntabwo ngiye Tubikine? nkukubise utu dutoki sha, noneho nahita. Oya, tubikine. Nahita Anje. mukunda. Oya, tubikine, ariko batazamo ubucuyi. Ariko ntabwo mbyibuka, banza ni wowe ubyizaniye. Oya nyine, nawe ntushyiremo ubucuyi. Nica narira kubanje. None. Nari nzi ko utegereje. Si ukwepa. Wanjije, urimo urancika. Ni wowe anje, ni wowe wumva iyo nkukubise ubu wishe. Ndategereje. Urategereje. Ubwo rero wankubise, yes, ntabwo uratanga. Ye, nagukwebye, ndi kumukozaho buri kanya. Ukuri kwanga aho ndi. None se? Oya. None se si uko wagusanga? Oya, ni ukwagusanga. Ntabwo ari uko babigenza. Niko ye babigenza. Yo. Ndagukwebye, ndagukwebye. Kuri kusanga aho ndi se nataratera, ubundi urategereza. Oya, ntabwo utegereza iki se? Wanjije. Ndakizi. Anje, uri gushyiramo ubucuyi, nakwebye. Noneho Squat. nanjye. Squat. Ntabwo ndatangira dore. Mani, nawe ugira gutya, nawe ugira gutya ariko. Gute se? Ayiwe, shanje, uri kumva. Guys. Guys, ari kunyiba. Oya, ninde uri kwiba undi? Mutubwize ukuri. Ari kunyiba. Uzwi ko nkubita kabiri kandi waswase. Do. Shanje. None se warebaga nti? Ni wowe nyine, ariko uri kumbabaza amani. Oya, ukora gutya, nawe ufata gutya, ariko ntabwo winyegera se. Do, nakozeho, nakozeho kabiri, gatatu. Anje. Ndi no kwikubita, ariko nanjye ye ni ukwishusha, ni ukwishyushya. Shanje, uri kumbabaza. Anje, hajemo ubucuyi. Oya. Anje, hajemo ubucuyi. Uri kunsanga aho. Hajemo ubucuyi. Urabona ukuntu mbabaje? Oh, se Anje. Urabona none se ubu ngubu? Oya, genda se Anje, wagere ku bucuyi. None se? Anje, reka, Anje, reka. None se ko twari turi Oya. kumwe bisanzwe? Nyine rero se wowe kuki uri kumbabaza? Reba ukuntu wangize. Njye se nkubabaje gute? Ibeshye. Nkubabaje gute? Ibeshye se. None se iyo umbwira ku neza tukongera tukabisubiramo? Oya Anje, ariko jya umera gutya. Oya, ntukamere gutya, ariko reba ukuntu wangize. Ngewe kamwe nkukubise gutya ugahita. Mube mukatinze mwana, bijemo ibintu. Oya, nibashake bakatinga, ibyo se ni ibiki? Ntibabyihorere, nose twahajemo ngo turwane ubu? Oya, hasi Anje, oya. Hasi biri sérieux, nkababara. Ibeshye se. Bari kumpamagara n'ubundi, bakatinze hano nitabye undi mpamagaye se ahubwo Alex. Alex Ahubwo we. Se waranshakira iki? Alex we. Ubu nshubirije ku murongo, mwihorere, ndaba mvugana nawe. Alex wanjye, Anje, yego. Wisakuriza abantu. Urambabaje none urimo urambaza. Alex wanjye. Ntabwo yitiranwa, amazina aratandukanye. Nanjye mfite na musaza wanjye witwa Alex. Ndabona ari gukomeza guhamagara. Uwo nawe. Alex we hano, Alex we. Ntako yakubye ndamwitaho. Alex we yanje. Nasuzi ba Alex bangahe? Cyakora byansetsa nsanze ari Alex wanjye, ngo iki? Umaze kunkubitira mu kiganiro barakatinze, none ugiye kumbaza ibindi binazi biterekeranye n'ibyo. Uyu uri kunkubita nkaho dufitanye ikindi kibazo. Nta kindi kibazo mfitanye nawe. Hari Nyine ikibazo twari kandebera dufitanye? Alex we. Ni Alex, ni musaza wanjye, so simbwira izina Alex gusa se. Anje, iyo nimero iherwa ndayizi, chéri. Iherwa se uyibonye he? Nyine zana ndebe, zana nyine ndebe. Hari aho nahurire nawe, hari umunsi twari twahora tutari kumwe. Zana nyine ndebe. Ntabwo ari Alex wawe. Buri gihe iyo muri kumwe se mba ndi kumwe na hari ubwo twari twahura ngo amene Ase Anje, ubundi kankubaza, ufite ikihe kibazo? Twatangiye ikiganiro mbona ufite ikibazo, ubundi ufite ikihe kibazo? Nta kibazo mfitanye nawe. Ngazana ndebe Alex rero. Urabona ko ari Alex musaza wanjye Uretse se? nyine zana nese Hariho ubundi Alex kureba. na Gatima nuko ari Uretse musaza wanjye. Uretse nyine zana ndebe. Rebera aha. Reka ndebe. Ukabisubize ku muriro, ndekera telefone, nta nubwo umuriro urajyamo. Kandi yanje uratuma dushwana, zana ndebe. Dushwane se dupfa iki? None se nimba nta kintu wishinza wazanye nkareba? Nimba nta kintu wishinja wazanye nkareba? Aa, nimba nta kintu wishinja zana ndebe. Kameramani wawe yakubwiye Wiryeditinga. cyangwa? Umva, nushaka ukupe wiryeditinga, zana ndebe ariko. Itonde. Anje, zana ndebe. Nyakira. Iyi ni nde se? Ni musaza wawe? Hari ikibazo kirimo se? Ni musaza wawe? Ikibazo kirimo ni Muvugana icyo iki? ubonye. Ikibazo kirimo ni icyo ubonye se. Nyine muvugana iki? Kuba wumvishije ari ikintu kirenze mvuganye nawe se, kuba mfite nimero ze se ni iki kirenze? Anje, uvugana iki na Alex? Hmm? Uvugana iki na Alex? Ubonye ari iki mvuganye nawe? Ntabwo nzi icyo ampamagariye. Uvugana iki na Alex? Telefone yari iri ku muriro. Alex mvuganye iki Nyine nawe? se kuki aguhamagaye kabiri nimba nta gahunda mwari mufite? Nyuma telefone yanjye. Muhamagara umubaze icyo yanshakiraga. Muhamagariza na mugore. Umva, muhamagare tuvugane. Ese Anje, mbara mbwize ukuri, kuva ryari uvugana na Alex ubundi? Ndeka. Oya, kuva ryari uvugana na Alex? Oya, mbabarira umbwire kuva ryari. Akira. Hey, allo, arakupye. Muvuganye iki Anje? Ese tuvuganye iki kindi? Muvuganye iki Anje? Wanyiyengesheho kuva kare. Muvuganye iki Anje? Kwikorera. Muvuganye iki? Tuvuganye iki se wumvishije? Anje, muvuganye iki? Kandi uri kwiye. Oya, mbwira, muvuganye iki Anje? Ese bro, ubu no mwana mukubise yaba ashaka wiki? Oya, uvuganye iki na Wamamagara na ubundi Alex? ngo uze kurwana nanjye. Uhereye kare twatangiye ikiganiro. Oya nyine, muvuganye iki? kumbaza Mbwira gusa. ikintu muvuganye. Urankubise mbivuyemo barakatinze. Ngo telefone niba bampamagaye. Mvuganye iki nawe? Simuguhaye ngo mwivuganire. Njye uranshaka. Ntago yigeze avuga. None niba wakubye ubwo mufite ibyo mupfa. Njyewe se niba mufite ibyo mupfa ngenda bigenderamo. None hakomana njye abakobwa twaragowe. Nk'ubu nkanjye uranzije iki? Genda ukemure ibibazo Kuva na chéri ryari wawe, Sema? njyewe ibyanjye. Kuva ryari Bireke. se ubundi? Kuva ryari? Njyewe ntabwo nshinzwe kumenya ibyanyu. Ese mama, niyo mpamvu atakimvugisha neza, bambe yabonye aka angel. Alonke ntabwo ibyo Yabonye aka angel. Ntabwo ibyo bindeba pe, ndeka. Yo. Ahubwo mama, amazi yo kunywa na nitanu. Ntabwo uyicaraho. Siko bya bintu bibaye sérieux se? Ntabwo uyicaraho none. Okay, ngaho amazi yo kunywa nitahira iwacu. Niba ndabona hatangiye kuzamo beef, impa amazi yo kunywa nayo. Ni amazi nitahira. Reba rega uswanuye hasi biri sérieux. Ese undi ndimo ndivugana? Ubu Mbese nabuze naje kukureba ubu nabuze n'ahantu nagusigasubanje. Ubu nkawe nkubwira iki koko? Ese mba urabona Alex yakwemera? Yego, urabona yakwemera? Urabona twajya muri Okay, competition? njyewe ntabwo ndimo ndateretana na Alex, niba urimo uranabikeka ko ndi guteretana nawe. Ubwo niba mufite ibyo mupfa, none se ubundi tuvugana, ibyo tuvugana ushinzwe kubimenya. Wenda arananyemera. Muvugana iki? Shana kugira ngo akurye pe. Nta kindi kintu agushakaho, ndabizi ntacyo. Kuba nkunda byo ndabizi ko nkunda, ahubwo ubwo niwe wamwishinjijeho. Yes, niwe wamwishinjijeho, niwe wamwishinjijeho. Wambabaje byatari. Njyewe se, njyewe ntabwo wankunda. Ndababaye ukuntu nase nakwishima. Amazi nkwe nitahire. Telefone yanjye iri he? Mu ya telefone yanjye. Bicara se hano niho bicara. Ntacyo mumpa amazi nkwe nitahire. Ndumva naje mu bintu. Umva, haguruka rero nimba twananiwe kuganira. Haguruka. Nose wanzanye nkure no kuntebe. Haguruka ariko. Ngaho mumpa amazi nkwe nayo. Amazi ari hano. Okay, nzanire telefone yanjye nitahire. Telefone se wajya ukayireba se? Telefone yawe wayicometse hehe? Wayicometse telefone? Mume telefone yanjye. Ndabona mutanyifuriza ibyiza hano. Ndagusaba amazi yo kunywa ukanyima amazi. Ndicara ku ntebe ukamagurutsa. Ese ni igiki nakoze? Uzi ko wagira ngo nishe umuntu mani. Anje. Ese nakoze iki? Anje. Ah, se ndakiyamye. Mume telefone. Anje. Oya njya. Aya. Oya nawe nagufata. Njye nta kintu ndimo ndapfa, ntabwo uru ari urukobwa rw'iwanyu. Njye murabona ukuntu mungize. Aho iki gikombe se kitajya cyumva kirimo kirakora. Njyewe Yafatiwe. Yantwariye umugabo ariko. Njye nkeneye Uvuga n'iki nawe? Uvuga n'iki? Ndamukubita wabibonye? Uvuga n'iki nawe? Ndaguho. We. Avuga n'iki nawe? Avuga n'iki nawe? Ari. Bavuga n'iki? Alex amazina. Bavuga n'iki? Sigaho mwana, mwe kwicara abantu. Bavuga n'iki? Ntavuyeho mwareze. Mwana wabona ubundi umuntu ari kubatiza, ni iki mwapfuye iki? Barasa muri gupfa umuhungu. Mwana asaba muri gupfa umuhungu siriya. Umva nkubwire ariko ntukivange mu bintu. Nivanga ibiki bagiye. Ntukivange ariko. Njye ndimo ndababara. Yego. Mufashe. Mwumviriye indi mwese wa. Yego. None njye reka mujye. Yego. Mufashe. Okay, nabiretse. Nabiretse. Nabivuga ukuntu. Baramamagaye. Inde. Telefone. Oya muvuge. Inde. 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 Niyongere. Inde. Aramamagaye. Ehe, wande. Ni umwe mu gihugu. Wande. Umusaza wanjye. Oya nashyizemo rata nimero ya. Nari musaza uragira ngo bigende. Nashyizemo sanga. Nashyizemo nimero reka mubwize ukuri. Afite na sheri urumva turi inshuti njyewe. Njye muri gufashira. Bivuge neza. Bivuge neza ariko. Abahungu baravuga mugani. Oya nabivuge neza. Nk'ubu ndamukubita. Ngaho bivuge bivuge. Oya bivuge. Vuga ukuntu byagenze. Bivuge. Afite sheri witwa Alex. Ehe. Urumva? Twigeze kujya koga turi kumwe aza kuhatureba. Koga none. Njyewe na Cynthia twagiye koga. Sheri waza kumureba. Turimo turanywa drink, turimo turasangira. Bivuge byose. Uyu nguyu umutwe uramufata tumujyana kwa muganga. Tumugejeje kwa muganga. Aretse amusigira nimero kwa namusigayeho ngo aze kumbaza amakuru. Bivuge neza. Turavugana. Narindi hano turi kwiganirira turimo turakina. Bivuge byose. Nk'umuntu ufitiye beef njye ntazi iyo ariyo. Telefone narabiketse ko mutelefone. Nitabye wawe yitwa nde? Yitwa Alex. No se Alex ko numva Alex yabaye Alex byagenze bite? Njye narwo nkundana nawe man sinzi ikintu yaramamagaye. Nose rwamagara kubaza. Nta ndabizi se ko nta nubwo numvishije. Njyewe amaye telefone. Umuhamagare duce impaka muhamagare. Avuga muvuge ikintu mupanga. Nta nisoni man. Kandi yahise bari bazima man. Kandi yahise ankupa. Abona abantu muri kurwana mwavuga ko mwapfuye iki? Kandi yahise ankupa. Yahise ankupa. Mwabivuga muhamagare. Muhamagare. Oya namuhamagare. Man iriga nubwo mwapfa umuhungu ariko mwabijyana. Oya namuhamagare. Yihamagarira sama. Uyu mukobwa ari mukuri gute? Man, ntukajye mutwara abasheri b'abandi, ntabwo ari byiza serious. Najya mucunga noneho. Amucunga se ni wowe uri gutunga nimero? None ngenda mutwaye. Si muri inshuti. Ye turi inshuti. None se gute utunga nimero za sheri? None se sinkubwiye ko yararwaye ngasigara mvugana nawe. None ari guhamagara gute? Ntabwo nzi ikintu yaramamagaye. Nyuma yaho mushaka kumviraho indimi. Mujye mutwara abasheri b'abandi man, sibyo? Ako reba ukuntu ngize, reba ukuntu ngize. Bimuhenze. Reba ukuntu ngize. Muvugana. Rega nta nubwo yakwemera gushaka kurya akantu. Azi ko mwahuye ko phone ivuyeho. Ko phone ivuyeho. Barashaka kurya akantu. Namara kukubona reba nk'ubu ngubu ameneye isaha. Reba ukuntu ameneye isaha. Ino saha se muzi kwigura. Mwebwe niyo mwafatanya mwayigura. Wasanga ariyo yayiguhaye. Ntabwo ibyo niyo yayima we se ko atayimuhaye. Reka ntabwo ari byo man. Mwongere kurwana man. Ntabwo twongera ndetse. Mwongere kurwana no kuri kwimana ntabwo ari. Ndanagiye. Anje ibyo ugendamo byose, Anje sha abakobwa mana b'iki gihe mana yanjye ngo ni musaza we yo si ukugurya amaturu se hari ikindi. My name is Cynthia Chichi TV show. Nuko abakobwa b'iki gihe basigaye batwara abagabo bandi gusa Anje ni inshuti yanjye yari prank guys. Sawa ndabakunda mwibuke gukora subscribe, share, comment. Turabakunda bye. We yari prank buri gihe nkora prank noneho ubutaha nzamumena umutwe nisanga ari prank umaze kunkora prank. Nzagukorera prank. Turebe ibintu nkoze. Asanje reba. Ndi inzara. Guys turabakunda bye. Wagishiramo nimero za Alex n'ibiki ngiye nzi ko ari kumbe mwangambaniye. Wowe nawe mwangambaniye. Guys nanjye mumbwire prank ngomba kumukorera. Cynthia wanyu nzamubabaza buretse.